kuko abantu benshi bibwira yuko kumenya Yesu ari urufunguzo rw'ijuru gusa, ariko ntabwo ari byo. Kumenya Yesu ni urufunguzo rw'ubuzima. Kuba muri Yesu bitumari iki? Kuba muri Yesu bivuga iki? Kuba muri Yesu bituganisha hehe? Iki ni ikintu gikomeye cyane. Nimwitegereza abatubanjirije bose. Yohana umubatiza abigishwa be baramusanze ngo abona Yesu aciyeho, arababwira ati umva nimwumveho, dore ntama w'Imana durukuraho ibyaha by'abari mu isi, abari we mukurikira. Undi munsi baraza baramubwira ati ariko ni wowe wamuhanuza, arababwira toya, jyewe ndi ijwi rirangurura mu butayu ngo nimutegure inzira, mutunganirize inzira ugiye kuza nyuma yanjye. Ati uko angana, uko ateye, nta nubwo nshobora no guhambura udushumi tw'inkweto ze. Sama radashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa, duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Bene data, tugiye gufatanya ijambo ry'Imana kuri uyu munsi. Nongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Aho waba uri hose, turagira ngo tugushimire yuko urimo gukurikira ubutumwa bwiza, kandi dushima Imana yuko mukiriho, mukiri bazima. Murabizi, iyo witegereje muri kino gihe usanga abantu benshi barangariye mu bintu byinshi. Ubutumwa buvugwa, nujya kuri za YouTube, nujya kuri za Facebook, nujya n'ahandi hose, uzasanga yuko kenshi mu butumwa burimo kuvuga muri iyi minsi ntabwo abantu bagifite amatsiko, ntabwo abantu bagifite inyota, ntabwo abantu bagifite ikintu cyo gushaka Yesu, ahubwo bafite ibindi bintu barangariyemo. Muzitegereze neza ubu butumwa bubona viewers nyinshi, abantu benshi bajya kubureba, ntabwo ari ubutumwa buvuga Yesu. Ni ubutumwa bw'abajyaga kuzimu butera abantu amatsiko, ni ubutumwa bw'ubuhanuzi bw'ibyenda kuba. Muzitegereze neza ushyize muri YouTube ngo ibitunguranye, ibihambaye, ibikomeye, ibyo mutari muzi, ushyizemo iryo jambo ryonyine wahita ubona links nyinshi cyane zikwereka yuko abantu ikintu bitayeho muri kino gihe ni ibitunguranye, ni ibiteye amatsiko, ni ibiteye ubwoba, ni ibyenda kuba, n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Nureba mu butumwa bwiza buvugwa, uzasanga abantu benshi ibyo bahugiyemo nababwiye ibitangaza, nababahanurira ibikomeye, nababahanurira amazu, nababahanurira amamodoka, nababahanurira amaviza, nababahanurira abagabo. Abo ngabo uvuga ibyo ngibyo, wigisha ibyo ngibyo, uzamubona rwose afite abantu benshi bamukurikiye, kubera ko turi mu gihe abantu bose barangariye ku bintu byinshi. Ku rundi ruhande naho uzahasanga abandi bakunda ibintu by'impaka. Ubiki ni gihe cy'impaka, umuntu araguhamagara ati ndagira ngo tujye impaka, ndaguhamagara kugira ngo dusobanuze ibingibi, tuvuge tuganire kuri ibingibi. Iki ni gihe abantu benshi barangariye mu bintu by'impaka, barangariye mu bintu by'umugisha, ariko ntabwo ari kenshi uzumva natwe nk'abakozi b'Imana turimo kuvuga ubutumwa bwiza bwongera kwibutsa abantu yuko bagomba gutumbira Yesu. Ndagira ngo rebe ingibi tubyiteho cyane, kuko usanga muri kino gihe tumeze nko mu gihe cy'aba Paulo. Gihe cya Paulo yagendaga muri Atenayi, ahanyuma ngo hari amagambo bandika ku Banyatenayi usanga ameze nk'abo mu gihe cy'uyu munsi. Baravuga ngo Abanyatenayi bari abantu bakunda gushyushya inkuru, bari abantu bakunda ibigezweho, bari abantu bakunda kubabariza ibiteye amatsiko, ibitunguranye. Usanga muri ino minsi natwe nk'icyo ngicyo. Ariko kandi Paulo arandika yandikira Abakorinto, arababwira ngo ubu ngubu ngo Abayuda ngo bo bashaka ibimenyetso, ngo Abagiriki bo bashakashaka ubwenge, ngo ariko twebweho tubabwiriza ibya Kristo kandi ibya Kristo wabambwe. Ngo ku Bayuda ni ikigusha, ku banyamahanga ni ubupfu, ngo ariko kubahamagawe b'Abayuda n'Abagiriki ni Kristo, niwe mbaraga z'Imana kandi ubwenge bwayo. Iki ndagira ngo abe ari cyo dufata, kuko muri iyi minsi, muri uku kwezi, tugiye kumara iminsi dutumbiriye kureba ngo ese ubu Kristo bwacu bwubakiye kuki, ese ubu Kristo bwacu bushingiye kuki, ese ubu Kristo bwacu buzakura imbaraga hehe. Reka kuri uyu munsi tugiye gufatanya kuri aya magambo avuga gutumbira Yesu, ariko no mu yindi minsi tuzagenda tureba ayandi magambo ajyanye n'aya ngaya, cyane cyane mu nyigisho ivuga ngo kuba muri Yesu, gutumbira Yesu, kugendana na Yesu, kuba muri Yesu. Ahubwo nagira ngo mbanze maze buri muntu wese urimo kumva ubutumwa, uhagaze ute na Yesu? Njyewe nkunze kubwira abantu ikintu cyatumye nkizwa. Njyewe nasomye urwandiko Paulo yandikiye Abafilipi, ngera ku gice cya mbere ku murongo wa 21, aravuga ngo kubwanjye kubaho ni Kristo, ngo no gupfa bya mbere inyungu. Bihita bigaruka nk'ikibazo, nibaza ikibazo ndavuga ngo ariko jyewe ko mbona Paulo avuga yuko kubwe kubaho ari Kristo, jyewe mbereyeho iki? Kubaho kwanjye nkwita ngo iki? Kuvuga ngo iki?
bintera amatsiko bimpa ikintu kimeze nk'igihinyuza ndavuga ngo ngiye gushakisha kumenya Yesu hanyuma nindangiza nange ngiye mvuga nka Paulo ngo kubwanje kubaho ni Kristo nuko ubuzima bwanje bwahindutse nagira ngo mbaze mwene data ubu Kristo bwawe buranzwe n'iki ubu Kristo bwawe bwubakiye kuki kuko murabizi muri iyi minsi abantu benshi nkuko nahoze mbibabwira bari mu bintu by'amatsiko ariko nenda kukubwiza ukuri ari ibyo ngibyo bitunguranye ari ibyo ngibyo biteye amatsiko ari ibyo ngibyo by'ubuhanuzi bikubwira ibyenda kubaho ntacyo bizahindura ikizagira icyo bihindura mu buzima bwawe nuko ufite Yesu ikizagira icyo bihindura mu buzima bwawe nuko uri muri Yesu ikizagira icyo bihindura mu buzima bwawe nuko ugendana na Yesu ikizagira icyo bihindura mu buzima bwawe nuko ukorera Yesu kuko ku munsi wa nyuma ntabwo Imana izakubaza umubare w'ubuhanuzi wumvise ntabwo Imana izakubaza umubare w'ubuhanuzi wabonye busohora ntabwo Imana izakubaza ibintu mwagiye impaka ikizakubaza no kubaza ngo ariko umwana wanjye ari we Yesu wamugenje ute umwana wanjye ari we Yesu wamwitwayeho ute wigeze umumenya iki niyo kibazo twese dukwiye kwibaza ubu n'ubutumwa nzi neza yuko abantu benshi budashobora kubatera amatsiko kubera yuko iyo wigishije ubutumwa muzabibona ushobora kwigisha ubutumwa nahoze nseka ubushize nabonye ubutumwa natanze ku cyacumi ariko kugira ngo bikurure amaso y'abantu bashyiraho ifoto yanjye bashyiraho n'amafaranga menshi inyuma yanjye ndahamya yuko abantu benshi bagiye kubireba niba baribwiraga yuko enda Pastor Antoine yabonye ibifaranga byinshi niba baribwiraga ngo ngiye kubabwira uburyo wazabona amafaranga menshi ariko ubwo sibwo butumwa bwiza Paul aravuga ngo abagiriki bashaka ubwenge ngo abayuda bagashaka ibimenyetso ngo ariko twebwe turababwiriza Kristo ngo kandi Kristo wabamwe ngo uwo nguwo haba ku bayuda haba ku bagiriki ngo ni imbaraga z'Imana zihesha abantu bose agakiza reka dutumbire Yesu bene data kugira ngo natwe tubone agakiza ndagira ngo uyu munsi dufatanye ijambo ry'Imana nifashishije amagambo dusanga mu gitabo cyo kubara mu gice cya 24 cyo kubara kuva ku murongo wa 15 kugeza ku wa 17 aha ngaha umuhanuzi w'umunyamahanga witwa Balamu Balamu iteka ryose atera abantu amatsiko baribaza se Balamu yari umucunyi kuko niko bibiri imwita ese Balamu yarazi imana ese Balamu nta mana yarazi ibyo singiye kubijyaho impaka ariko ikigaragara na Balamu nawe yaratumbiriye abona Yesu aravuga ngo Balamu mwene Beor aravuga uwo numurongo wa 15 kubara ibice 24 ngo acumugana hanura ati Balamu mwene Bawori aravuga umuntu wari uhumirije amaso aravuga haravuga uwumva amagambo y'Imana akamenya ubwenge bw'isumba byose uwerekwa ishobora byose uwikubita hasi akagira amaso areba ati ndamureba ariko si ubu ndamwitegereza ariko ntandi hafi inyenyeri izakomoka mu bwoko bwa Yakobo inkoni y'ubwami izaboneka iturutse mu bwoko bwa Isirayeli izagiriza inkiko z'Imowabu izatsinda hasi aba sheti bose hanyuma turafatanya n'andi magambo dusanga muri Matayo igice cya 17 kuva ku murongo wa 1 kugeza ku murongo wa 8 baratubwira ngo iminsi 6 ishize Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana mwene se bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine ahindurirwa imbere yabo mu maso he harabagirana nk'izuba imyenda ye yera nk'umucyo maze Mose na Eliya barabonekera bavugana nawe Petero abwira Yesu ati mwami ni byiza ubwo turi hano nushaka ndacingandesha to hano imwe yawe indi ya Mose n'indi ya Eliya akibivuga igicu kirabakingiriza ijwi rikivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwumvire abigishwa babyumvise bikubita hasi bubamye baratinya cyane Yesu arabegera bakoraho arababwira ati nimuhaguruke mwitinya bumura amaso ntibagira undi babona keretse Yesu wenyine aya niyo magambo ngira ngo tuganireho niyo magambo ngira ngo twifashishe kuko niwitegereza kuva mu isezerano rya kera iyi ntego yo gutumbira Yesu niyo ntego usanga igenga ubutumwa bwiza bwose igenga bibiri ukurikirana ubona neza yuko kuva mu gitabo cyo kuva mu gice cya 3 murongo wa 15 Imana yasezeranije Adamu na Eva ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo uzamena umutwe w'inzoka mu yandi magambo hazavamo uzongera akabagarurira ubutware bwanyu uzongera akabagarura muri Edeni uzongera akabagarura mu masezerano iri sezerano ryagumyeho Imana yongera kuribwira Aburahamu mu gice cya 12 kitangira yamubwira ngo kandi mu rubyaro rwawe
niho azavamo uzahesha amahanga yose umugisha. Irongera ndetse imusubiriramo mu gice cya 22 iramubwira ngo mu rubyaro rwawe niho azavamo wa uzahesha abantu bose umugisha. Irongera iryo sezerano iribwira Isaka mu gice cya 10:28 murongo wa 14 iramubwira ngo mu rubyaro rwawe hazavamo wa wundi uzahesha amahanga umugisha. Irongera isezerano irigaruka kuri Dawidi iramubwira ngo Dawidi mu rubyaro rwawe hazavamo uzanyubakira inzu ngo kandi ninzi zahoraho iteka ryose. Hanyuma kandi iyo witegereje usanga abahanuzi bose yaba Yesaya yamuvuzeho, yaba Yeremiya yamuvuzeho, nabandi bagiye bavuga ibya Yesu bakamutwereka bakavuga ngo turamubona ari kure ariko azaza. Haleluya. Abandi bagiye iteka ryose Bibiliya batwibutsa yuko tugomba gutumbira Yesu. Niyo mpamvu uwanditse urwandiko rw'Abaheburayo abidushyirira mu magambo magufi cyane mu gice cya 11 cy'Abaheburayo aravuga ngo abo bose umurongo wa 13 amaze kurondora abantu bose bapfuye bizera, avuga ba Aburahamu, avuga ba Beri, avuga nakubwa Beri yabanjirije Aburahamu birumvikana, avuga ba Mose, avuga nabandi bantu bose bapfuye bizera. Hanyuma yagiye ku murongo wa 13 aravuga ngo abo bose bapfuye bakizera batarahabwa ibyasezeranijwe ngo ahubwo babiroraga biri kure cyane bakabyishimira bakavuga ko ari abashyitsi n'abimukira mwisi. Ngo abavuga batyo baberekana yuko bashaka gakondo, iyo baba barakumbuye iyo bavuyemo baba barashoboye babonye uburyo bwo kwisubirayo, ariko noneho barashaka gakondo irusha icyo gihugu kuba cyiza ariyo yo mu ijuru. Nicyo gituma Imana idakorwa n'isoni zo kwitwa Imana yabo kuko yabiteguriye umudugudu. Aha ngaha batwereka ngo bariya abantu bose bapfuye bizera ngo ibya Yesu babibonaga bikiri kure, amasezerano yabonekeye muri Yesu ngo bayabonaga bikiri kure cyane, noneho bayabona ngo bakabyifuza, ngo noneho bikabatera kuvuga ngo twe turi abashyitsi n'abimukira mwisi, ngo noneho bigatuma Imana ibishimira. Mose yashushanyaga ziriya mbaraga z'Imana zavanye abayisraeli mu gihugu cya Egiputa akabajyana mu gihugu cy'amasezerano. Mose yari umuhanuzi ukomeye cyane, Mose yari umuyobozi ukomeye cyane, yari umuntu w'igitangaza, Imana yakoresheje ibitangaza bikomeye. Eliya yari umuhanuzi bose bemera, wamanuye imvura, wamanura umuriro, akora ibitangaza. Ariko Imana iravuga ngo ya ntabwo Mose na Eliya muzabacira ingando hamwe n'umwana wanjye. Ngo bamaze kuvuga ayo magambo ngo igicu cyarabatwikiriye, ngo hamanukamo ijwi ngo rirababwira ngo ya uyu niwe mwana wanjye aba ariwe mwumvira. Mwikwishingikiriza kuri Mose n'ibitangaza, mwishingikiriza kuri Eliya n'ubuhanuzi n'ibitangaza, uyu niwe mwana wanjye aba ariwe mwumvira. Iki ni ikintu gikomeye cyane kuko muri iyi minsi natwe dukeneye kumva aya magambo, dukeneye kubona ubwiza bwa Yesu, dukeneye kubona Mose na Eliya tukabona isezerano rya kera, ariko ibyo byose ni igishushanyo kibyendaga kuzaba. Dukeneye kubona Yesu kuko muri kino gihe abantu bararangaye, muri kino gihe abantu barangariye mu bitangaza, muri kino gihe abantu barangariye mu bimenyetso, muri kino gihe abantu barangariye mu migisha, ariko Imana ikatubwira ngo uyu niwe mwana wanjye aba ariwe mwumvira. Haleluya. Iki gicu cyabakingirije kitwibutsa igicu cyo mu isezerano rya kera, Imana yajyaga imanukira mu gicu ikavuga abayisraeli bose bagahinda umushitsi, ariko hangaha igicu cyarongeye kirabatwikira kirababwira ngo ibibindi byose ni mubyibagirwe, ibibindi byose ni mubikureho amaso, ibibindi byose ntimuzabiboneramo agakiza. Ntabwo agakiza muzakabonera mu bitangaza, ntabwo agakiza muzakabonera mu migisha, ntabwo agakiza muzakabonera mu kindi kintu cyose. Uyu niwe mwana wanjye nkunda nkamwishimira aba ariwe mwumvira. Kuko abantu benshi bibwira yuko kumenya Yesu ari urufunguzo rw'ijuru gusa, ariko ntabwo ari byo. Kumenya Yesu ni urufunguzo rw'ubu buzima. Tureba kuba muri Yesu bitumara iki, kuba muri Yesu bivuga iki, kuba muri Yesu bituganisha hehe. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Nimwitegereza abatubanjirije bose, Yohana umubatiza abigishwa be baramusanze ngo abona Yesu aciyeho arababwira tumva nimumveho, dore ntama w'Imana durukuraho ibyaha by'abari mwisi aba ari we mukurikira. Undi munsi baraza baramubwira ati ariko ni wowe wa muhanuzi, arababwira toya jyewe ndi ijwi rirangurura mu butayu ngo nimutegure inzira, mutunganirize inzira ugiye kuza nyuma yanjye. Ati uko angana uko ateye nta nubwo nshobora no guhambura udushumi tw'inkweto ze. Ahandi arababwira ati ariko akwiye gushyirwa hejuru jyewe nkacishwa bugufi. Ayo ni amagambo dukwiye kumva, ariko tuzanayagarukaho. Ayo ni amagambo dukwiye gutekereza. Muri ino minsi abantu barizamuye,
muri no minsi abahanuzi bihaye imbaraga, muri no minsi abapotre, abaprofeti, ba pastori twihaye imbaraga, ariko twari dukwiye kuvuga nka Yohana Umubatiza ngo uyu nguye akwiye gushyirwa hejuru, twebwe tugacishwa bugufi. None mwene data wumvira ijambo, mwene data wumva ubu butumwa, ndagira ngo ngusabe, ndagira ngo nkutere gutekereza, ndagira ngo nkutere guhuguka, ndagira ngo nkutere gutumbira aho ugomba gutumbira, aho gutumbira hatariho, kubera yuko muri Yesu. Pawulo yaratwandikiye mu Bakorosa yaratubwira ngo muri Yesu niho tubona ishusho yuzuye y'ubumana. Iki niyo kintu cya mbere tugomba kureba. Abantu benshi barashaka Imana ariko ntibaza aho bagomba kuyishakira, ariko muri Yesu Imana yaduhaye isura yuzuye y'uko ubumana bwayo bumeze. Hanyuma iyo usomye ayo magambo, rekanye basomereho igice gitoya mu Bakorosayi, aravuga ngo muri we, igice cya mbere cy'Abakorosayi igice umurongo wa 14 aravuga ngo niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone ko warwa ibyaha byacu, ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose, kuko muri we arimo byose byaremerewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe, yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe, niwe mutwe w'umubiri ariwo torero kandi niwe tangiriro, niwe mfura yo kuzuka mu bapfuye kugira ngo abo wa mbere uhebuje bose, kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri we. Haleluya. Urumva niba dushaka kubona Imana, Imana yavuga ngo uyu niwe mwana wanjye nkunda nkamwishimira, uyu niwe wujuje ishusho yanjye nshaka kugira ngo mumurebereho. Icya kabiri tubona muri Yesu, muri Yesu niho tubona ishusho y'umuntu wuzuye, umuntu wumva Imana kugeza no kugupfa, umuntu Imana ivuga ngo uyu ni umwana wanjye nkunda nkamwishimira, bivuga ngo niba ushaka ku umwana w'Imana, Imana yishimira. Tumbira Yesu, kandi bibiri duhe isezeranyo, isezerano ikatubwira ngo nidutumbira Yesu ngo tuzasa nawe, uyu ni umwana w'Imana ikunda ikamwishimira. Nutumbira Yesu ugasa nawe, nutumbira Yesu ukagenda nkawe, nutumbira Yesu ukitwara nkawe, uzavamo umuntu Imana yishimira. Hanyuma muri Yesu niho tubonera agakiza. Petero yarigije abavuga ati ntarindi zina twahawe munsi y'ijuru, mu byakozwe n'intumwa ibice bine, ntarindi zina twahawe munsi y'ijuru abantu bashobora gukirizwamo uretse rya Yesu ryonyine. Muri Yesu Pawulo arandika aravuga ngo muri Yesu iby'Imana yavuze byose, iby'Imana yasezeranije byose, ngo muri we nimo ye iri iby'Imana yavuze byose. Haleluya. Muri Yesu niho habonerwa imigisha yose. Pawulo yandikira Abefeso ayo magambo tuzayiga ngo Imana se umwami wacu Yesu Kristo ngo ihimbazwe, ngo yo yaduhaye imigisha yose y'umwuka muri Kristo Yesu. Muri Yesu, muri Yesu niho byose biri, muri Yesu niho byose byahishwe, muri Yesu niwe twategerezaga, muri Yesu niho agakiza kari, muri Yesu niho imigisha iri, muri Yesu niho urufunguzo rw'ijuru ruri, muri Yesu. None mwene data nkubaza ikibazo ngana ku musozo w'ubu butumwa, ese wowe uri muri Yesu? Ese wowe wari wakira Yesu? Ese wowe wigeze usobanukirwa neza? Ese wowe niba waranasobanukiwe, uyu munsi uragenda umwumvira nk'umucunguzi n'umwami wawe? Kuko Imana yabwiye Petero na Yohana na Yakobo, irabwira ngo nimukura amaso kuri Mose, nimukura amaso ku bahanuzi, nimukura amaso kuri Eliya, uyu niwe mwana wanjye nkunda nkamwishimira, mwebwe mumwumvire. Imye mwami wacu Yesu Kristo, ubwo twari dushobeye twarayobeye inzira itugarura muri Edeni, ubwo twari dushobeye twarayobeye inzira itugarura mu ijuru, ubwo twari dushobeye twarayobewe isura twagenderaho kugira ngo tumenye umuntu uwaho Imana uko ateye, wemeye kuza uravuka uvuka uri nk'umuntu, ufata wicisha bugufi. Umugaragu wawe Pawulo abivuga neza ngo ntiyanze kwicisha bugufi, ngo afubwo yafashe akamero k'umuntu, ngo ndetse aca bugufi, ngo amera nk'umuntu woroheje, ngo ntiyanga gupfa ndetse urupfu rwo ku musaraba, ngo ariko wahawe izina risumba amazina yose, ngo amavi yose azagupfukamira, indimi zose zaturekura umwami. Turagupfukamiye, twatuye kuri umwami. Reka umuntu wese utari warakumenye, reka umuntu wese utari ugutumbiriye, reka umuntu wese utari urangaye, umukomange, umuhwiture, umukangure, kugira ngo twongere tugutumbire, kandi nitugutumbira uduhe guhinduka duse nawe, uduhe umugisha mu byo dukora byose, izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwami bwawe buze, ubwoko bwawe bunezerwe, ko ni mu izina ryawe dusabye umwami wacu Yesu Kristo, amen. Radashira
Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.